Uratekereza umugabo ugiye mu rugo? Mbabarira. Urabizi. Ukureho iyo kamera uzanye. Oya. Subira, mbabarira. Ushaka kunkubita se? Ushaka? Mbese n'igihe bamwihamagariye, nungurwa no gusanga mu cyumba cy'umugore n'umugabo harimo udukingirizo. Kereka nze mubaze. Uduki? Udukingirizo. Ngaho ibaze kweri, ngaho ibaze, ni ukuri, ngaho ibaze, ni ukuri. Nagiye kuguhamagara. Ngaho ibaze, ni ukuri. Nese ubwo ibi bintu ni Mbahaye ikaze, bakunzi bacu dukurikiye, ni Kwiza TV Show nk'ibisanzwe. Ndabasuhuje kandi mbifuza gukomeza kugira ibihe byiza, wowe bana natwe umunsi ku wundi. Ndabasuhuje cyane. Reka nshimire wowe dukurikirana, wowe ugira inama, wowe tuba twaganirije, abatumirwa bacu tuba twaganirije. Ndagushimira cyane, ni iby'agaciro kubera yuko hari benshi bifata mu buzima busanzwe, hari inama mugira abantu mu buzima busanzwe bikabagirira akamaro. Ikindi, hari benshi mugira inama y'ibitekerezo ndetse n'ubufasha mu buryo bwa mikoro, mu bafite ikibazo cy'uburwayi cyangwa se n'ibindi bibazo byo mu buzima, bikabagirira akamaro mu by'ukuri. By'umwihariko ni ishimwe ryinshi mbifuriza ku Mana. Hari n'uwakoze subscribe, we kuba wakanze subscribe, share na comment, ndagushimira cyane. By'umwihariko wagize neza cyane, kandi nawe utarayikora ngusaba ko wayikora kugira ngo tujye tubashe kuganira cyangwa se ubone ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Uyu munsi ndi mu misozi. Cameraman, ndagira ngo amfashe yerekane ahantu turi. Turi ahantu mu ishyamba, ku ishyamba hejuru, turi ahantu ku musozi. Twakoze urugendo rurerure, nta handi rero twagiye ahantu Innocent ndetse na Sadunda batuye. Twagiye kubasura muri rusange. Ngira ngo cameraman aragenda ahabereka. Mu by'ukuri byagenze neza, ku bw'amahirwe baracyuye, ngira ngo mwarabibonye. Uyu munsi rero Innocent yampamagaye ambwira ko yifuza ko tuganira, ambwira ko yifuza ko nabasura mu rugo iwabo. Nanjye ndavuga ati nk'uko twabanye mu bihe bitari byiza, uyu munsi ngomba kubasura tukaganira, tukamenya urugo bimeze bite mu rugo rushya. Navuga ko ari rushya kubera ko rumaze iminsi rutameze neza, ariko uyu munsi urumva ko bameze neza, batekanye. Niyo mpamvu rero navuze ati reka nanjye nubahirize amasezerano, njye kubasura tuganire muri rusange, urugo ruhire, urugo rwiza, tumwifurize amahirwe masa mu rugo rwe. Ngira ngo muri kubabona ni hano imbere, ni ugukomeza kano kugi tukinjira, bakaduha twaganira. Rero ni byinshi bitandukanye tuzagenda tumenya ku buzima bwabo. Niyo mpamvu rero tujya duhema kugira ngo tuganire n'abantu tuganira umunsi ku wundi. Reka mbasabe rero mudukurikiranye mwese mwakomeje kubagira inama bikagera aho bitunganye. By'umwihariko ndabashimiye cyane. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, ndumva ari umunsi udasanzwe. Inshuro nyinshi twagiye duhura byabaga ari ibibazo, byabaga ari amatiku, ari amahane, ariko uyu munsi navuga ko ari uwo guserebura nyine kuba barasubiranye. Ni ibyishimo byinshi. Rero reka tugende twinjire, ariko nk'ibisanzwe ntabwo wakinjira mu gipangu cy'umuntu na kamera, ashobora kutabyakira neza. Reka tubanze tuhegere tubasobanurire, yemera ko twinjira mu gipangu cyabo n'amakamera, baraza kuduha uburenganzira. Namwe murabizi ko kugwa ku muntu n'amakamera kandi mu gipangu wenda habamo n'abandi bantu biba bigoye. Reka rero mbanze njye gusaba nimba bemera ko twinjiramo, hanyuma tubaganirize, tumenye ubuzima bwabo bushyashya bumeze bute. Iyi saha Innocent yumva ate kuba ari mu rugo rwe rushyashya? Niko nabivuga, bari ko mbyita. Iyi saha rero tumenye ngo babayeho bate, bameze bate mu buzima busanzwe. Reka rero tube dukatingiye hano, cameraman akuyeho kamera, mbanze ngende nkomange, dusabe uruhushya, twumve nimba abaturanyi ntacyo bibatwaye, hanyuma dutangire ikiganiro cyacu. Turakomeza mu kanya. Twinjiye mu gipangu, turahageze, ariko ndi kubona bisa naho harimo akantu, sinzi ngo habaye iki, ariko nyine nk'ibisanzwe tugiye gusura urugo rushyashya, ntabwo ari ibintu birenze, ntabwo ari ibintu. Urasobanurira aho biriya bintu byaturutse? Ese bigenze bite? Urasobanurira aho biriya bintu byaturutse? Tubana. Habaye iki? Naremeye ndagenda. Asema Habaye iki? Keza nuko. Oya mwana. Ke Oya. Oya, reka ibibazo, reka maze mbikemure n'umugabo wanjye. Twavuganye ko nje kugusura, ko mbona muri mu ntonganya, hano habaye iki? Ako uratekereza umugabo ugiye mu rugo? Mbabarira. Urabizi. Ukureho iyo kamera uzanye. Oya. Subira, mbabarira. Ushaka kunkubita se? Ushaka? Keza n'igihe wamwihamagariye. Be, Keza n'igihe Ugiye wamwihamagariye. kunkubita se? Oya. Ndagusaba Oya, reka. subizayo Oya. izo Bakubwira. kamera. Oya, reka sisa. Keza n'igihe Dukamubaza wamwihamagariye. nyine nakoze iki? Nyine twakoze iki? Ngenje Ke, kubasura. Ubuyikuye, ubuyikuye. Nese Innocent, byagenze bite? Mbabarira, ukureho iyo kamera. Yayikuyeho. Habaye iki se? Yayikuyeho. Mbabarira. Okay, Ukureho. twakuyeho. Ni ukuri ndakwinginze. Yayikuyeho. Twayikuyeho. Ngwino tubanze tubikemure. Keza namuhamagaye nk'umuntu w'inshuti yanjye kugira ngo angire inama, ndebe ibintu uko nabikemura, kuko kenge Mbabarire mumbwire. Ako Ke si bo. byandenze. Urebe ukuntu abanyamakuru Byagenze ari abagome. Ubu Ino uraje sangwe utangire ibi ubikamere by'amakariso yanitse, ukamere amakariso ibiki si hari byose, ibirenze? Utangire ugende uvuga ngo nicyo cyadusenyeye, Reka nicyo nkubwire, cyadusenyeye. reka nkubwire, ntese saa yanjye, ngwino tugende tubanze Oya. tubikemure. Inosa ko Ke. mpamagaye ari amahoro, byagenze gute? Nari nzi ko nje mu rugo rushyashya murimo ibyishimo n'umunezero, hano habaye iki? Mumbabarire mumbwire. Nagusobanurire. Manzi, Nagusobanurire. byagenze gute? Ase ubundi reka nkubaze, muje hano mute ko nari nzi yuko hano hantu wenda muhaheruka tumaze gucyura? Muje hano mu buhe buryo? Wari wishimye? Muje hano Twese gute ubundi? twari twishimye. Mwagiye mumbabarira kwezi. Ese byagenze bite, baba? Mujya kunyura mumura kwa murumuna wanjye nari nishimye. Cyane pe. Ariko ngera mu rugo rwanjye agahinda, intebe nasize ntazirimo. Eh, intebe wasize, warazisize harya? Nazisiga. Warazisize? Nasize inzu yasamye. Byagenze Wasize intebe zindi? Nimba yaraburaga ibishyimbo akagurisha. Baragurishije. Nimba yaraburaga icyo akagurisha, no mu bintu nacyajya bamusora mu nzu, ikintu nagiye nka mbona nta ntebe nigeze mbonamo mu bintu nagiye gufata. Njye Inosa, mbabarira, wenda ntabarogoye, nzazana akantu wicare tuganire twicaye, wenda wibwira umugabo uhagaze byose mwinginga. Wihagarara hejuru Ngasobanurire. y'umugabo. Ariko ihangane, nibivuga uhagaze hejuru y'umugabo, icara hasi tuganire twumve ikibazo. Njye sindamenyana n'ubu ikibazo cyavutse, habaye iki ko murimo gusubiranamo? Njyewe yaje kunyura ni byiza. Rwose turabizi. Yaranyuye, ndanabyishimira. Rwose. Ndavuga ati umugabo wanjye ari kunshaka, urumva arangije umugabo wawe Mfasha gutya. Sanga. Oya, ntabwo ngufashe. Mfasha gutya. Ikibazo cye, aho kugira ngo yumve ikibazo tugikemure, andusha kurakara. None se urarakazwa n'iki? Andusha Ikibazo kurakara. ni ikihe nyine? Umva ikibazo aho kiri. Ikibazo cya mbere aho cyaturutse, yaranyuye ndabyishimira. Rwose twarariye. Ndanabyishimira. Cyane. Ndanabyishimira. Noneho birangiye, aho kugira ngo narinjiye mu nzu ndamuha sebe, intebe nasize mu nzu ziri hehe? Ubu nkubwije ukuri koko, ndi kwicara hasi n'aka gataburete nagatiye umupangayi tubana mu gipangu. Ndamubwira ati ese chéri, intebe nasize mu nzu zagiye hehe? Kandi birumvikana. Arangije arambwira, ajya ujya nanabyumvise kuko yambwiye ati rero ntabwo nari kubura icyo ndya, hano hari intebe, urabizi ko akazi nakoraga kahagaze, bagabanyije abakozi, bo bagabanyije nanjye barangabanya, urumva rero aho ndi gushakisha nta gisubizo na kimwe barampa. Ndavuga ati okay, ndabyumva ibyo ngibyo. Ndavuga ati nta kibazo. Nungurwa no gusanga mu cyumba cy'umugore n'umugabo harimo udukingirizo. Kereka nze mubaze. Uduki? Udukingirizo. Ngaho ibaze kweri, ngaho ibaze ni ukuri, ngaho ibaze ni ukuri. Nagiye kuguhamagara. Ngaho ibaze ni ukuri. Nese ubwo ibi bintu ni, ese ubwo ibi bintu ni Manzi, reka, Manzi, Reka, nabisanze mu cyumba. Mujya mubabere. Iyo nzu sinayibagamo. Izina rya Yesu. Be, iyo nzu sinayibagamo. Ibintu wabikuye Nasobanurira he? Keza. Ngaho ibaze. Ni inshuti yacu. Toka shitani mu izina rya Yesu. Reka. Ibi Oya, toka satani, bereka kuvuga ibya toka satani. Murambwira ngo Inosante ko kuko muhora mumbwira ngo wa mugore uri umugore Izina mubi. rya Yesu. Wa mugore uri iki? Ari gutokesha. Adatorokesha, ngaho nasobanurira. Be, ijoro ryose tumaze iminsi ingahe yose tubipfa, wanze kunsobanurira, si wanze kunsobanurira? Ngaho nsobanurira. Ndabimubwira akaguruka, ubwo nawe wabuzanye ubukingirizo, ntarabuzanye mbushyira mu cyumba. Ako se nazana mu nzu pe, reka mbyemere. Guys, aka si akambere, aka si aka kabiri. Utundi turahari. Utu nadusanze munsi ya matera, utu nadusanze munsi ya matera. Njyewe naravuze ati reka nkore amasuku. Ukomeye. Nafashe matera njya kuyanika. Umutima ukomeye pe. Ntungurwa no gusangamo ibi bintu, nanjye ubwanjye simbikoresha. Ariko se reka Kuko ni nkubaze. umugabo wawe. Ahubwo nawe nibyo nibaza, ibi bintu koko byaturutse hehe? Oya be. Kari Oya. ibi byaturutse hehe kweri? Mbabarira umbwize ukuri. Tuganire nk'abantu bakuru kandi bubatse. Njyewe nambwiza ukuri. Aho kugira ngo murwane musirera wanga kuvugisha ukuri tu. None se ndababwiza ukuri kuye? Mbabarira umbwize ukuri nawe, ndababwiza ukuri Waratijije kuye? Geto, ubimbwire. Ndababwiza ukuri kuye? Ariko si umuntu atiza urugo rw'umugore n'umugabo Ntabwo gute? ibyo bibaho. Ako se reka mbabaze. Ke, Reka tuganire. yashatse no kunkubita. Oya. Mubashije Njyewe ibintu nkukubita? by'ubukingirizo. Njyewe nkukubita? Manzi. Mu izina rya Yesu. Mubwiye iby'ubukingizi arambwira ngo ntiyungabanye ubwo buraya aho ngaho. Bisanze mu nzu. Bimaranye iminsi ingahe kuva mumaze gucyura. Hanyuma Innocente ndi umugore w'ikinani yanze kumvira umugabo. Harya ngo niko zubakwa? Ntabwo niko zubakwa ariko se reka mbabaze. Nayo abantu biganirira. Mumbabarire mbabaze kweri. Kandi mbabaze nubwo mwanyimye ijambo mukanyima umwanya mumbabarire mu nyumve. Reka nkubaze. Oya. Nge ndaziruye. Reka mbikoreho ndaziruye. Nkibi oya reka mbikoreho ndaziruye. Bive no mu rugo rwanjye. None si ibi bintu byageze mu rugo. Nge ntabwo nzi uko byageze mu rugo. Ntabwo mbisaba. Ntabwo nakubwira ngo byageze mu rugo gute. Ntabwo mbizi. Ese mbaye n'umuntu bikora koko? Nkakora ibi bintu nabikorera mu rugo koko? Nkanabirekeramo koko? Noneho umuntu ugiye gucyura. Washatse kubyereka umugore wawe. Nashatse kubimwereka. Ibaze nuko. Ibi bintu kwe. Cyangwa abo wabikoreraga niba wahongaga amafaranga wagurishije nayo cyangwa nawe wahaye izo ntebe. N'ibindi bikoresho. Ako se koko intebe koko. Ikintu nasanze ibibazo nahuye nabyo. Ukawubizi. Mbese bya bindi bamusohoranye mu nzu. Ntumbaze niba yaragurishije. No kugurisha birumvikana bwari ukwikinura. Ariko se Esperance zirakora iki mu cyumba cyawe muvandi? None se zirakora ase keza reka nkubaze kweli. Kumbaza ngo zirakora iki mu cyumba? Na radio anyitura bimeze bite? Kibi ntarinzi ngo ni ibiki. Birambabaje nukuri. Byambabaje. Wambabariye ukanyumva ko. Wambabariye ukanyumva. Byambabaje. Keza rero ikintu mbasabye nukuri ikintu mbasaba nukuri. Mbasaba kandi nkomeza kubasaba nukuri. Ubyumviye ko byambabaje nukuri. Mwambabariye koko mukankuriraho kamera nubwo nabisobanura ko ndi bubisobanure hatariho kamera. Nukuri ndabinginze. Oya nukuri kwimana. Bebe nahamagaye Keza nk'inshuti. Kugira ngo basa nangire n'inama guys n'abantu badukurikira base bangira inama nkora iki? Urabizi ukuntu twagiye gucyura bitugoye sado mbabarira umbwize ukuri. Twagiye gucyura kenshi baranga baramutwima ngo ntabwo tuzana imbokoboko. Tugira amahirwe Nyagasani arabikora. None iyi saha muri gupfa Prudence. Mbese ubwo urumva ko nyine se urumva koko mbabarira nawe umbwize ukuri. Mu kanya ngo nzana umwana ndamuzana mora mu nduru ya Prudence. Ndamuzana duhora muri izi ntonganya. Mbabarira umbwerekeze ngira inama. Uri umubyeyi nawe warashatse. Mbabarira umbwize ukuri. Ibi bintu twakabaye tubipfa turi abantu bakuru koko. Twakabaye tubipfa. Bikansoringe birangire mbishyire inyuma. Ntago ari ukubikansoringa. Mbese inkoresha sidukoresha Prudence. Ndakwizera uranyizera. Ntabwo mwazikoresha. None se twaripimishije tuzi uko duhagaze. Hanyuma Prudence mu cyumba cyacu cy'umugore n'umugabo. Ni ikibazo. Prudence mu cyumba cy'umugore n'umugabo. Hari n'izindi zitaranakoreshwa. Basi nsobanurira numve. Njyewe wanshwishurije? Oya be banza usobanure. Reka mbabwi ntabwo mbasobanurira ibintu by'ibi. Reka mbanze njugunye bino bintu. Njye ngiye kubijugunya. Nubijugunya se n'uwo mwabikoranye. Birakuraho iki? Kubyo kubyabaye. Kwanza nta bisobanuro nshaka. Nukuri pe ndabinginze kandi n'abantu mudukurikiye mu mbabarire ntago ari njye wabikoze. Nta bisobanuro nshaka hariho kamera. Nta kindi. Nuko. Nuko. Njye nkunda ko abagabo iyo bari mu ikosa ntago okay ntago uzi ukuri nanjye sinzi ukuri ariko abagabo iyo bari mu ikosa barivumbura. Icyo cyunda kizi. Uribaza njye nageze aha ngaha. Icyo cyunda kizi. Sanga nta kintu na kimwe kiri mu uburakari. Yaragurishije. Ibyo ndabyirengagiza. Ibyo byo biranumvikana yagira ngo yikenure. Ariko se oya ubundi abadukurikiye nabo babyumve iyo waciye inyuma umugabo cyangwa umugore iyo ukimwubahamo gake bazi ukora uko ushoboye ntumwereke ko ibyo bintu bikora basi ukabikora mu rwihisho ukabikorera kure ukabikorera n'abantu bakure mu rwihisho ariko Imana agiye byandenze urifashe ukoze ibintu nk'ibi mu rugo rwa noneho mu cyumba cy'umugore n'umugabo mu cyumba cy'umugore n'umugabo aya ni amakosa ni amabara sinzigera ikintu nakora njye byandenze hari loji hari hoteli bajya kure ntunabimenye ariko ahangaha bundi abaje kubikwereka neza kuri zero basi se yazaga kunyura nshaka hiki iyo ngumiza kwa murumuna wanjye ibi nari kuvuga ngo ntaza byavuye kubyumva nawe njye ndi uko akubwiye nanjye niko arimo kumbwira nta wundi muntu mubana se ntambwire umuntu nimba ari n'uwo yatijije icyumba kandi ambwira n'uburyo atize icyumba cy'umugore n'umugabo. Ese watiza bati geto kubatiza geto y'umusore watiza inzu. Icyumba cy'umugabo n'umugore. Ako kwabara agasuzuguro. Prudence. Uretse no kugucinya aba yaranatije nako kabara agasuzuguro. Ngiye ejo neguye matera ngiye kuyarika ngo nkore amasuku mu cyumba. Nsanga Prudence. Ngiye nagize ngo basi ni ugutunga ni nko kurota. Noneho hari gutya hari igikarito tugushyiramo imyenda idafuze hepfo. Nasanze ari cyo ashyiramo imyenda idafuze. Nyiteruye ngo iyo myenda njya kuyifura bisanga munsi y'ikarito. Ziriya zikoresheje bihishemo. Batizajya ngo ngaragarize ibyo yakoraga ntago ndasobanukirwa. Yanze no kumana ubusobanuro. Okay, nkora iki? Ngo nta kintu yavuga. Nkora iki? Ngo hariho kamera. Hanyuma amajoro ndaye byose ningi. Inyuma ya kamera basi muraganira. Iyo tudahari kuko n'umuntu byabaye imbere. Mwaraganiriye murabikemura. Nkikibibona narabimubwiye. Ngiye bwa mbere nkigera mu nzu, impinduka nasanzemo yaransobanura ambwira ati ubukene n'ubu ngubu rwose urabona ko nakomeze wasanga nayo naje kugucyuza bangurisha. Ndavuga ati okay nta kibazo ubwonje ndi umugore uri umugabo tuzafatanya tubishake ibintu byose tubiterere. Birangije ubwo ngiye gukora amasuku nkubitana na Prudence none okay kwihangana byananiye. Mubwiye arangira ngo nuko mbibona nawe niko yabibonye. Ahubwo ahita dushaka kurakara ngo narazizanye. Ikibazo uko ubibona niko yabibonye. Iyo nzu ari wo umaze iminsi uyibamo ari wo uyirimo nyine iyo nzu kari wo uyirimo kari wowe uje uri mushyashya ukaza njyewe nuko agiye nuko yivumbuye ariko wenda turamutereta urajya kumwinginga agaruke nuko yivumbuye ngirindaga kumubaza kari wo uri muri iyo nzu ukaba uje uri mushyashya ukabisangamo none ni abazimu babizanye ariko icyo nabonye cyo nagashaka kuvuga isoni nisoni nyine ni kwa kuntu bavanga amafuti y'umugabo ngo nibwo buryo bwe ugize neza cyane burya abagabo uyu mugabo yisanze ari mu makosa akora uko ashobora kurusha uburakari kugira ngo uceceke ni nko kugucecekesha ni ukukugati ceceka funga shaka nimba ariko zubakwa ngenda abona naniwe nyine sinzi niba ariko zubakwa cyangwa ari iki ariko buri rugo rugira uko rwubaka no kwihangana hanyuma yaracyuye ngenda mbwiye niko ubizi ko twavunitse kugira ngo ducyure aka kanya mu byumweru mu kwezi kumwe utangiye gukora ibi bintu ngo ntago ashaka kubivugaho ngo agiye kuzijugunya uzazijugunye he wasanga nazitsinze igihe agendeye se ntago aravayo agiye kubijugunya yavuze ko adashaka kamera yavuze ko adashaka kamera cyakora kamwe gasekwa nk'akeza koko ariko buriya ikintu kiba gihari rero buri ikintu cyiza iyo umaze kumenya umugabo ako wakihangana ukihanganira ubusambanyi none se sinakubwira basi yagenda akabikora hanze sinakubwira ngo akanya soko ugende iyo nama yose sinayikora kuko nanjye ndi umuntu ndi umumama sinakubwira ngo va mu rugo ugende weya pe ikintu kiriho ni kimwe hano biba bigeze ahandi kwihangana kwawe guhatirizwa iyo bigeze aho kwihangana kwawe guhatirizwa rero nawe ugerageza kunesha kwa guhatirizwa kwawe kuko ari ubwa mbere si bwo bwa mbere utangiye kumukeka cyane bwo bwa mbere ni ukuri nawe warabimbwiye ubushize urambwiye uti ntabwo ibintu ajya abikora ariko ni ubwa mbere abikoze niba ari bwo bwa mbere rero ihangane ariko agusubize kuri kamera yabyanze ariko igihe muhura ngenda agira ngo ariko reka tumutegereze uko biri kose ashobora kuza kuko ntabwo ari bugende gutya genda ava hano umenye ngo Manzi yakoze iri kosa Innocent yakoze iri kosa ariko reka mbabwire ndagarutse na nizi samvuye kujugunya ibintu hari ibintu ntagomba ngiye kuvugira kuri kamera hari ibintu by'umugore n'umugabo tugomba kuganiraho mu gihe wanze ko tubiganiraho nubwo yakomeje avuga ngo nanze ko tubiganiraho njye ntago ndi umwana mubi ndi pastor murabizi ndi nukuri pe ntago nkubeshya ndi pastor ntago njye nanze ko twicara ngo tubiganireho ahubwo we yazanye reaction bitewe n'ibihe tumaze tutabana aravuga ati byaga bikunda nibyo arabinshinze namusobanuriye ngo nibiki nibiki mwaretse mukagenda wakwicaye se ba nese njye ndicara ngo bigende bite ko nabasabye ngo mukureho kamera nicare tuganire turayikuraho icara uvuge gakeya utuje nese ndavuga gakeya gute ko hejuru hano hari abaturanyi tuganire byuzuye icyo cyo ndakikwemerera rwose wikirwe bikuvura ahubwo tubwire ikibazo ase ubundi ko nzi ko kweri reka mbabaze nawe nkubaze ikibazo reka mbanze nkubaze ko nzi ko naje mu gipangu batemerera Umuntu ubonetse wese kwinjiramo uba winjiyemo byagenze gute? Waba watanze ruswa byagenze gute? Nawe sobanura icyo kintu. Ko nzi ko bitemewe kwinjira hano. Njye naje twavuganye yabikubwiye, arambwira ati njyewe sura twiganirire, ndaza ngeze hafi y'igipangu, ndabizi ko nanjye kwinjira mu rugo rw'abantu utabahabwiye kandi nawe mbizi ko hari, ndavuga ati reka manze nkoraho kamera mbanze mvugane n'ahantu hano mu gipangu ubone kwinjira, nkoraho kamera mvugana na nyir'ibyondo, ndabwira ninjiye kureba abantu b'abavandimwe hano mfite kamera, ambwira ko nta kibazo, ninjira gutyo mu kwinjira nsanga muri gusubirana amahanga mu gakorodoro, nsanga muri kubura, nibwo nageze aha ngaha. Ahubwo ikibazo ni hano hari ikihe kibazo muri ubu? Ibibazo uko nari nzi ko twabiteye umugongo byagenze bite? Rero Keza reka nkubwire pe, reka nkubwire. Gucyura byaratuvunnye inshuro eshatu zose byanga Innocent. Nyine ibyo ndabizi, ariko Keza uri inshuti yanjye, ntago nakabaye ndi kuri kamera yawe nambaye ubuntu bw'ubukabutura bumeze gutya bwo mu nyine ndi mu rugo ntaribi, ariko akabutura ni nk'ako munuza, baranabivuga muri comment ndabizi barantuka koko, ariko aka nako mu cyumba ni nka boxer yo mu nzu. Gusohoka nasohotse nta kindi kintu ndi bubone mpita nambara, uya nshwishwi burikana, sinzi niba yanaguhamagaye njye ntago mbizi pe, ariko uri inshuti yanjye urabizi ko urugendo rwose twagiranye rw'ibibazo byacu mu rugo wabishyizemo uruhare kugira ngo twongere dusubirane, ariko nyakubyara njye pe n'ubu ndabitsimbararaho, kwicara hano pe ni umutimanama wanjye wahoze uwimata, ticara basi ubahakanire kuri bubabwire cyangwa se ubemerere. Muri make ntago mbemerera, ni ukuri ntago mbabwira ibya biriya bintu kuri kamera. Oya njyewe ukuri guhari nakakuvuze pe, ariko ntago Imana yanjye ishobora kunyemerera ko mbivuga hano hariho kamera, ni ukuri. Ko byabaye mbere yuko nza hano kutabibwiye madamu bitari kuri kamera. Oya ntabwo nyine urashaka ngo nsobanure nyine, kandi ntago ariko nge ngomba kubisobanura hariho kamera, ntago nge nshaka kubisobanura hariho kamera. Mu by'ukuri basi ubaha security yanjye, ngoho nyine naguciye, ubaha security yanjye ke mukureho kamera, naguhamagaye nk'umujyanama wanjye ngo ungire inama ku bintu bibazo. Banza wibaze, oya banza wibaze kino kintu, sibyo ikintu ngiye kukubwira, banza wibaze. Ndi umupasitori, ndi umuprofeti, senga Imana koko, niba koko ndi n'ikigoryi nk'uko bantuka, niba ndi injiji, niba ndi igiki, nta minsi itatu iciye, ni iminsi ibiri gusa ncyuye. None se niba nta n'iminsi itatu iciyemo biriya bintu byabayeho, nakabaye mbikora koko ari njye ubikora, nkabihisha nkabishyira hariya hantu. Basi wateje gato banza usobanurire nyine, njyewe ntabwo Imana yanjye ishaka ko mbisobanura kuri kamera, Imana yanjye ntabwo ibishaka. Yego njye mvuga ni ukuri pe, nta nakubeshya, umuntu usenga wese mu by'ukuri no mu mwuka avugana n'Imana. Yego ariko nkuko Innocent yambwiye ati ashaka ko nza tukaganira, ariko nyuma ya kamera nanjye ndabandi kumva ikibazo aho kiri, cyangwa nanjye sinkenewe ntahe mvaneho ntahe. Oya reka nkubwire pe, nta kibazo hatariho kamera, nta kibazo, kamera nicyo kibazo, ntago ngiye nshobora, ndabizi ko ari umujyanama wawe, ariko sinzi niba wamuhamagaye. Nere Keza niba yaje, ntago Keza kuza ku mujyanama wawe kuza aje afite kamera, sibyo? Kuva kare njyewe nereka nsobanura impamvu kuva kare ntabimusobanuriye neza ngo abyumve. Yego njyewe numvisha avugira kuri telefone, nacyo ikintu twapfuye, avugira kuri telefone ngo mu rugo mfite ikibazo kimeze gutya na gutya, byose arabirondora. Ese niba yabirondoye ntazo wari kubwira, niba yabirondoye koko mbabare umbwize ukuri, we wabyifata gute? We wasobanurira. Nasanze kuri dance, nasanze ibiki, hamaze igihe kingana iki nkwingira ntacyo nyine njyewe ntago ngomba gusobanura hariho kamera, ndabihakanye wanze kubisobanura hariho kamera, na kamera irashanze kubinsobanurira. Ugushatse kuba ibintu byose urabifasha urabizimangatanya, ati mwa mugore we wararwemeye hangana nabyo, cyangwa manzi wemeye ko uyu munsi uri buze gukemura ikibazo. Oya nta nubwo bikomeye, ni ibintu byoroshye, ni ibintu byoroshye gusanga polidanse mu busaswa bw'umugore n'umugabo atari wabukoresheje. Ariko se mbabarira wenda pe, ndabizi ko mwavuze byinshi, Mwanyitwayeho mwikomo, mwagize gute ko nakoze ibyaha, nagize gute? Ariko se mbabarira umbwize ukuri, ntabwo uzi hashize hafi ukwezi utagera mu rugo. Nahuye n'ibibazo bansohora mu nzu, ngaruka mu rugo hashize igihe kinini. Ntuzi niba ari nge, ntuzi niba ari inde. Icyo kintu uracyumva? Ntabwo ahubwo wowe washatse kumenya ubusobanuro bwabyo, ahubwo uri kumpigikaho icyaha. Mbese kunsobanuza uri gushaka kubinsindagiraho. Nyuma yo kugusobanurira n'ubundi ndaza kuba umunyabyaha. Baby, icyo nshaka ni ikisobanuro. Njyewe icyumba ni icyanjye nawe. Ariko hatariho kamera urayikuraho kuko niwe wayizanye. Sibyo. Cyase maguruke nigendeye n'ubundi. Navuga ko ari ukwiyenza. Oya nago reka niyenze burundu. Reka niyenze burundu n'ubundi banutse bantu. Ariko uribaza ikintu cyatumye mva mu rugo. Njye navuye mu rugo. Mva mu rugo. Ntacyo. Reka nkubwire. Ndiyenjeje reka nigendere mu nzu. Icyo mvuga ni icyo nta kamera nshaka. Reka niyenze nagiye mu nzu. Ngiye kuryama ubwo nta kundi ninumva ko nta kamera iriho ndabyuka. Twikuyeho. Wabibona. Njyewe ubwanjye niviriye mu rugo mbere nyahukana anshinja ubusambanyi. Yumvishije ngo navuganye n'umuntu kuri telefone, dupfa umuntu wa kuri telefone. Noneho njye namubonye namufatanye prudence. Basi se nundi mupangaye wagamo, undi mupangaye se nta suku yigeze akoramo. Njye iriya nzu nanaye babwiye nagiye kuyikoreramo isuku. Reka ajya kuyijyamo ninjye wabanje gukoramo isuku kuko n'ibintu byari byabarayemo. N'ibintu byari yari yasohokanye bamusora mu nzu. Ninjye wagiye kubikora yabicubikije mbizana hano. Tabata umugabo wanjye reke kwangara mushakira inzu. Urumva? Ndangije kubw'agahinda nicya nyituye. Reka mbaze abadukurikiye mwese mukurikirana Kiza TV show, reka dushyire mu bwenge bwacu nk'abantu, abamama cyangwa abagabo mwese mudukurikira cyangwa abasore, uko biri kose mufite abakunzi, reka twibaze ni gute wasanga prudence zikoreshejwe, okay, zidakoreshejwe. Ushaka kuvuga ati uko udukingirizo, reka mbere ko muvuga mu mazina yazo, tudakoreshejwe, ushaka kuvuga ati wenda yatuzanye uyu munsi nta cyabaye, ariko usanze udukingirizo dukoreshejwe mu nzu, mu cyumba ubanamo n'umugabo wawe, murara ku gitanda kimwe munsi y'uburiri, ubusanzemo aka kanyeri guhakana ko atari watanaza aho byavuye. Mu gihe ataradusubiza yanze ko tuganira, ngashaka ko biva inyuma ya kamera ko ntacyo n'ubundi tugiye gusoza tugane inyuma ya kamera tuzabwira uko byagenze. Aka kanya twibaze nk'abantu bakuru, niba Innocent yadutanze mu nzu ataratuye haba, akaba asanze umuntu amaze igihe maze yahukanye hafi ukwezi amezi angahe yarahukanye, aka kanya yaraje asanze mu nzu harimo ibintu nk'ibyo, umugabo nawe arabihakana. Ikibazo ni hari undi wa gatatu babana mu nzu yanze kubimbi kari kubihakana. Nyine ndi kwibaza igisubizo ahantu azagikura avuga ati byagenze gutya. Ariko icyo nkubwiye ni kimwe, guma mu nzu, ntago ikintu kibi, buri kintu kibi ni uguhita uhungura, ntago nyisohokamo nkuko iryo koze icyo cyo ni ikosa. Yanze kuvuga savuze ngo aravuga inyuma ya kamera, reka dukureho kamera mu kanya tuyikureho twumve nyine assassin, twumve ikireguro cyangwa se igisubizo ari butange. Ariko icyo yaguha cyose nubwo kitakunyura, guma mu rugo rwawe nibwo kirugeramo. Nanone umaze iminsi ugiye, ibindi bizaza nyuma. Bura kuko ari umunsi wa mbere, kuko ari ubwa mbere aguhaye ikintu kigaragaza ko ashobora guca inyuma, nyine ni ukumena nk'ubyirengageje. Ubwa kabiri, ubwa gatatu uzaba uri kuvuga ati umugabo arananiye, kuko umugabo buriya abagabo ni uko ni inzabya zoroshye niko babita, ni gake gake. Ariko ntuhite urakaza ngo uvuge ngo uragiye, pfusha babyita gupfusha, ugatuza ugasa yagosobanura ibintu bitumvikana, nyine akugira ikigo ry'ubyemere. Ariko umunsi ni umwe, iminsi y'umujura ni 70, umunsi ni umwe uzawe niba kuko abikora none uzamusanga ari kubikora bya nyabyo. Kuko n'ubundi niba yaracitswe zikaba ziri mu nzu yarabikoze, ikindi gihe uzanamusangana we mu nzu. Buriya umuntu wese arakora, ariko hari igihe no kwitangira cyangwa kwikontorora bimunanira. Wowe tuza gume mu rugo rwawe, ibyo gusobanura byose ubyemere ubyakire, wowe uvuga uti nshaka kubaka. Ahubwo nibona bikomeje nyine hari ikintu kirenza kikarengera, uzafata umwanzuro nk'umuntu mukuru ugenda bikwemereye. Namwe mudukurikiye mutugena muri comment, Innocent akora iki? Nkeneye inama zanyu. Ese we wakora iki basi? Ati ndi umupasiteri ngenda senga. Okay, urasenga ariko se aya simbiyobewe kasenga. Njyewe namusabye nahereye ryari mubasaba mu busobanuro basi. Niyo wambwira ko ari umuntu watishije ghetto, watishije inzu, ukagira ngo basi hari icyabaye ugasanga yabikoreye mu cyumba, ntacyo nzabyakira. Akagira isoni zo kubijyana hanze akabipfunyika aho ngaho, ntabyo nzabyakira. Ariko yabikubwiye, ariko yabinyibwiriye umusore ghetto. Nabyo birumvikana nk'abasore baratizanya ibyo ndabizi. Ariko se kubikubwira bisaba iki? Nta yerurambwire ndamwumva ndamukunda, kumbwira amakosa ntago kuba narirengagije ibintu byose yaciyemo akiri umusore, ibintu byose yaciyemo tutarakundana, mwemera kumwumva. Iki ngiki ntabwo cyo cyatuma mwanga, kuko nawe ni umuntu ndamwumva. Gusa urukehoya cyakora man kambabwire ubundi tuva mu byiza twakavuye mu bibi tujya mu bundi, ariko ndi kubona turi kuva mu bibi tujya mu bindi bibi, kandi siko byakagenze. Ubundi muri rusange twakabaye turi kwishimira urugo, ariko kubera ko Satani nawe agenda ahantu henshi kandi agenda ahabona abantu bishimye, nawe agenda akomeza ateza umwuka mubi mu ngo. Ariko buriya ikintu cya mbere ni ugusenga. Inosa niba usenga usengera urugo rwawe, niba usenga usengera umugabo wawe, usengera urugo rwawe, usengera ubuzima bwawe muri rusange, kuko nawe ubundi Satani ari kubagabaho igitero. Nkuko umugabo usenga arasenga, kuko niba asenga igisubizo cye nicyo kiri butwereke ko asenga. Ubwo ndahita mbyemera, ndahita mvuga ni ararengana umugabo, ariko mu gihe ataragikina tubwira kizima rwose nuko gusenga ko ntago ndi kukunda. Gusa narinje nzi ko ugiye kumbwira ati mu rugo bimeze neza rwose ni amahoro, umugabo tumeranye neza, ariko nge ntunguwe no gutunga kamera mbona muri guserera gusunika nawe umusunika, ikintu cyanunguye. Ariko uko biri kose nta kitagira iherezo. Urugamba rwanye ni rwinshi, wihanganye kenshi, wamukunze uko ari utitaye ku byo atunze. Niyo mpamvu n'iyi saha rero ugomba guhagarara hamwe, ugahagarara wemye, ukemera ni ukurwana urugamba urugo, ukemera kurwanira ibyawe, ukarwanira umugabo wawe. Niko bigomba. Ndabona abaderira bashinze cyane rwose, nta kindi kintu wakora ni ukwihangana. Shake cyakoze wakoze kuko situation nari ndimo iyo nabona umuntu ndabona agiye noneho butagaruka, ariko yagiye kuryama ngo ni mukuru wa kamera nibwo ari bugaruke. Ariko kamera we okabyara we, reka dusoreze hano. Mwese bakunze mudukurikiye, reka umugabo yaduhaye gasopo yo kubivuga ngo kuri kamera ntago abishaka, reka tubwire nyuma ya kamera tugiye mu mwiherero, ikiza kuvamo turaza kuza kubamenyesha. Mbese nyine ubwire gusa afite ubwo aribwo bwose ugasanga bunumvikana, ariko turaza kuza kubamenyesha nyuma uko biri buze kugenda. Mukomeze mube hafi, turaza kumenya amakuru yose uko agiye ameze ku murongo. Reka dusoreze nusasura mu kiganiro cy'ubutaha.